Tugiye kuba twakora ikiganiro, dore ko na muzehe mumaze iminsi mumbaza. Ubu mufite ku murongo wa telefone, hari ikintu tugiye. Kumuba twamubaza. Muzehe, mwiriwe neza? Allo? Allo? Oui, mwiriwe, mwiriwe. Yes, sir. Amakuru yawe? Kutarimo uravuga neza, byagenze gute? Shaka network kugira ngo uduhe feedback y'ibyo tugiye kukubaza. Okay. Ndakumva neza. Ndimo kumva neza njyewe kabisa. Urimo uranyumva neza? Ikibazo urabanza Ndakumva neza, nta bintu. Urabanza wibwira Abanyarwanda kugira ngo bamenye uwo tugiye kuba twavugisha ku murongo wa telefone kuri Gilbert TV na radiyo 103.3. Yego. Nga banza twibwire, unaduhe feedback y'amakuru dufitiye mu Nitwa Nkurunziza Gaspari. Nkaba niriwe neza, akaba nta kibazo, nkaba ndi hano Nyabugogo. Nkaba ndi mu murenge, hafi umurenge n'uwera. Ubwo ni umurenge wa Kimisagara. Gatsata. Nkaba mbona nta kibazo, nkaba mbona nta, ariko hari akabazo kaje kuba mu masaha ya saa 5. Ya saa 5. Aho abantu baje kwambura telefone umuntu, umuturage warimo yigendera ava muri gare yerekeza mu Gatsata. Bamwambuye telefoni, ni abana b'abakobwa babiri, ariko bo mu myaka nka 10 na 10 na basubiza 20. Hagati aho rero ngo No, uwo mukobwa se wigeze umuvugishaho gatoya? Ngo amazina ye ntabwo nayafashe, ariko icyo kintu cyabayeho kireba mpari live ntizabe mpari, ariko amazina ye ntabwo nayafashe. Ubwo byabaye ahagana saa 5. None se uyu mugoroba bwo aho wicaye bimeze gute? Murakoze. Uyu mugoroba aho nicaye ubu tuvugana ni amahoro, nta kibazo gihari, turimo turaganira, nta bibi. Ni ahantu nicaye, ahantu umuntu w'umupapa rwose akora akantu k'akaresitora gashimishije, ariko kadushimisha twese nk'abantu b'Abanyarwanda. Nta kabari gahari, twicara tukaganirira, nanjye nta kibazo, ariko nta mutekano muke uhari, umutekano urahari mwiza, nta kibazo. Umutekano urahari muri uyu mugoroba. None ni uwuhe, nta muturage mwaba mwegeranye kugira ngo umuduhe kuri telefone, nawe tugire icyo tumubaza bitewe n'ayo makuru uduhaye tumaze, kuko niba aho mwicaye hameze neza? Bitewe n'ayo makuru njye nabonye Nyabugogo. Oya, ntabwo turi kuvuga. Ariko noneho hano ndi hari umuturage nabasha kuguha, ushobora kuganira nawe akakugira ndetse ukamubwira. Sawa, nta kibazo wamumpa. Akaba akamubwira ko naganira kuko nicaye mu bantu, ntabwo nimba akaba mwanaganira. Nta kibazo, mumpe. Yewe, ariko agira ati umuntu tugiye kuvugana ni umuntu nibura abantu mwibwira. Nta kibazo, ndabanza mwibwire. Allo? Agira ati kubera ko nari mushize telefone yo nyirayo, kuba mwavugana wenda se ashobora kuba nta mwanya afite wenda byinshi. Nta mwanya afite. Nta mwanya afite, yanze kuba yakwakirwa wenda, kuko wenda mwaganira kuko atakuzi, ashobora kuba ariyo mpamvu wenda. Noneho ngagira icyo ubwira Abanyarwanda muri uyu mugoroba. Murakoze. Abanyarwanda ku mugoroba ndabona nta kibazo kirekire, kuko akundanye waba wenda se ikizaza ejo, twategereza Uwiteka bigaba ubu tuvugana ibintu amahoro byose. Okay, sawa. Turi ni cya kiganiro turimo, bwakeye gute, buraye gute? Wakoze kutubera aho tutari. Njye mwarimo murabana ni Dufiteimana Gilbert, murakoze. Reka mpamagare undi muri reporter kuri telefone, twumve nawe ubwo bwakeye. Ubwo ngubwo na turaza kukubaza andi makuru nitugukenera. Banyarwanda, murumva yuko mu Gasyata ukuntu bimeze, nta kibazo, amahoro n'umutekano ni byose. Reka turebe i Musanze ukuntu ho bimeze, ariko nzi yuko nabyo ari amahoro, kubera yuko muri Musanze byo nabyo byari byiza, kubera yuko amakuru nafashe ni uko muri Musanze hano mu Byangabo hari umuturage wari uhari wahuye n'ikibazo cyo kuba yaba igihe kinini cyane atabasha kuba yakora, bikaza kuba ngombwa yuko yahungira mu ishyamba riri mu Byangabo, akaba yaramazemo imyaka 2 yibera muri iryo shyamba. Ubwo umunyamakuru wacu yaganiraga n'uwo muturage, yamubwiye yuko hari icyo yifuza kuba yabwira Abanyarwanda. Gusa ndabona nimero y'umu reporter wacu muri Musanze, sinzi ukuntu byagenze, ndabona nimero ye ntabwo irimo iracamo. Banyarwanda, gusa nihagira indi nkuru ndaza kubona, ndaza kuba nayibamenyesha.